Eu vou ter a mão forjada.
Amen.
Señor, en la palabra de la cachea. Aleluya. Mana ni nziza. Murabona ko turi mu mwanya mwiza w'umunezero, aho turi muri gahunda yo kwakira abana, urumva ko n'abana bishimye batangiye kubigaragaza. Ni byiza cyane, izina ry'Imana ryahawe icyubahiro. Reka rero iyi gahunda tuyitangize indirimbo 27, igice kimwe dusaba umuyobozi ayobore n'icyo gusubiramo. Turahera ku murongo wa 25. Hari igitekerezo cyiza cy'umubyeyi umwe witwaga Ana n'umugabo we Yohana, ubwo n'umwana mu rusengero rwishimye. Mu 25 rero kuri bisobanuro ni ko bajya bicara bari kurebana n'ababyeyi. Umwana ntiyasabye kandi Uwiteka yamuhaye icyo namusabye, izina ry'Imana icyubahiro. Nicyo gitumye mutura Uwiteka, azaba utuwe Uwiteka iminsi yose yo kubaho kwe. Nuko atonyishimwe kandi amurikira Imana uyu mwana. Nubwo yari yarahagaze nk'umutambyi mwakinzwe, ariko umutambyi mukuru yari yarasabwe mwakinzwe, izina ry'Imana icyubahiro. Nanjye muri umwanya mpagaze ahangaha uyu muhango umwanya w'umutambyi, ariko tuzi ko ari umutambyi mukuru ari we Yesu Kirisito ugiye kwakira aba bana. Kandi Ana yagize igitekerezo cyiza, aravuga ati ngo mutuye Uwiteka azaba we ubihereza n'iki byose. Niyo mpamvu hari icyo barakoze cyane. Muri uyu mwanya rero bamaze guhaguruka, tugiye kubabaza nimba uburyo bazarebamo aba bana bajya bazamura ikiganza hejuru. Turimbera ko abana bafite abigisha bawe n'Imana. Amen. Amen amuyongere. Kandi mwegera ko aba bana muzabareba neza, ubatoza imico ya gikirisitu ishije mu byanditswe byera. Amen. Bamwe iki? Reka noneho dusabe umuntu w'ibanga ry'ibyuma, duhereye iburyo bwanjye aba mikorofone, uri kubyara avuga umwana we n'amazina ye n'igitsina cye, niba ari umuhungu cyangwa ari umukobwa. Haleluya. Amen. Uyu mwana w'umukobwa cyangwa se iyi nkumi Imana ikimara kumuduha, akomoka mu muryango wa Gisare Basa na Niyitegeka Meruwizi. Twamwise rero umutoni wa se Nikore. Amen. Haleluya. Amen. Natwe uri umwana w'umukobwa Imana ikimara kumuduha, twamwise aduhire. Haleluya. Wa se Dutti. Amen. Akomoka mu muryango wa Polinesia na Nishimi. Amen. Umwana umaze kunezerwe yitwa Isimbi Eliyera, akaba akomoka mu muryango wa Safari Eliya na Mukandekezi Maria. Amen. Umukobwa Imana imaze kumuduha twamwise Iragena Pesia, avuka mu muryango wa Nizeyimana Jema na Mana Jema Angelina. Umwana w'umukobwa yitwa Ineza Fiona, akomoka mu muryango wa Twagiranyirwa Jean Bosco na Nyirabimana Beatrice. Isa Shimwe. Uyu mwana akomoka mu muryango wa Ndacyayisenga Tojeni na Mukamugira Rasheli. Ni umwana w'umukobwa n'abashaka kubyivugira rubi. Imana ikimara kumuduha twashimye Imana cyane, tumwita Ineza Keriya. Sashimwe. Umwana mfashe ni umwana w'umuhungu tukimara kumuduha neza n'uduhaye, twamwise Ibyishimo Fete. Esashimwe.
noneho tuhamagare uwimana Emakire murabona ko gahunda hari cyo mwabonye byahindutse twatumenyereye aba bana b'uyu munsi rero babaye nk'umuganura bagiye no guhabwa icyo bita amafishi niyo mpamvu umwanditsi agiye kubasomera amazina y'abari no ku mafishi yabo Thank you.
Magdalena, I'm going to
Mujya kubafata
Kubabyeyi bazirikana kandi bazirikana kubaha
bakoraga kandi bakumva amasengesho yaturaga Imana abasabira iyo bashoboraga kubyumva kumva imirimo ababyeyi babo iturutse ku mutima ushengutse bakora iba byabakora ku mutima kandi bagahindukira itegeko rireba umuntu wese niyo subi ndezeho abantu barengeje imyaka 30 bafite ababyeyi bagira bati abantu barengeje imyaka 30 bafite ababyeyi bagira bati yego murakoze cyane reka mpere kuri Fidele uheruka kuvugana na mama wawe ryari uheruka kuvugana na mama wawe ryari ashyizeho ibyumweru bibiri undi nyine hano reka mpere kuri Fidele uheruka kuvugana n'umubyeyi wawe ryari ashyize iminsi ibiri Manuel ashyize icyumweru undi wamanitse mu bizera ko nimubeshe turi mu rusengero no kwitabata se wabeshe kabisa no kwitabata turi no muri gahunda yo kuraga yego uheruka kuvugana n'umubyeyi wawe ryari kampanye ku mugoroba ntawe uherutse kuvugana nawe nyuma mbere y'ukwezi mbere y'ukwezi cyangwa nyuma ukwezi gushize ntawe aha ndamubonye rero aya magambo mwese arabareba iri tegeko rirabareba rivuga ngo wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu witeka imana yawe ugenze ite uyu munota mpagazemo rero ntabwo ndi kubwira aba ngaba n'abana b'urubyiruko navuze ubu ndi kubwira abantu bakuze bari kwirengagiza ababyeyi babo bakavuga ngo njyewe nageze iyo njya nyinshi mukecuru ntukamuhagare cyane aho hari amasambu ujya uhinga ufite n'ihene n'inkoko bose muzeza ntawe ndinda dawe ndinda mwana we none se ko ndinda dawe yacyubahirije akakurera ukabura umugabo ungana gutyo ukaba uri kwambara karuvate aba ndi kwambara urukenyero kuki none uyu munsi nta ntebe yongewe ninde iyi mvura iguye yibuka ngo iwacu musaza nta mbuto afite cyangwa umukecuru ninde nkomeje aha baranditse ngo ntikubivuga mukagira ngo nibyo nitekerereje oya ahubwo hano baranditse ngo nta kigero umuntu ageramo ni ku ipaji ya 185 nta kigero umuntu ageramo mu buzima ngo aba asonewe kuba umubyeyi kubaha umubyeyi we n'ebyiri ndinda mwana wanjye na ndinda mubyeyi ndinda dawe kuko wumva ko umuhungu wawe cyangwa se umukobwa wawe nagera mu rugo rwawe azakwitaho zirikana ko nawe utigeze wita ku mubyeyi wawe kandi icyo ubiba ntikizagenze ute mwabivuga mwabyanga icyo ubiba ntikizasanga kugira ngo
kiza nuko naba nyeze no mukaga ndi mu mabona